بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين أما بعد بفندم تتكو مجنيس مريات شو اهو ترقية اجتاوو عقيدة التوحيد وبيان ما يضدها أو ينقصها كنو جتابو تاني سكوي الشيخ الأعلام الدكتور صالح بن فوزان آل فوزان حفظه الله اتكابا تشركي توحيد الألوحية اتشانقس توحيد العبادة توحيد يا عبادة ويمنسك بشبزك الله سبحانه وتعالى تكابا تجيك لبرهمني يجِّدْ تَكَانَهُ مُرِي إِلِي سَمَرِ قَالَ الْمُؤَلِّفُ حَفِظَهُ اللهُ مَنْدِثِ اللهِ أَمْرِي نَيْ يَتَنَجِّي أَجْرَتِهِ الفَصْلُ الرابعُ إِجِّدْ تَكَانَهُ مُرِي إِلِي سَمَرِ جَنَّةِ التوحيدِ الألُوحيَّةِ جَنْبَ سَتَوحيدِ العِبَادَةِ تُجِيَكُي يَجْمُعُ عَلَى العِبَادَةِ naha washumuruha tugiye kwigamo ibisobanuro bya ibada ndetse tubone turebe yuko ibada ari ikintu cyagutse cyane kidafungiye ku nkingi eshanu z'ubuyisilamu gusa tugiye kubona yuko ibada ari ikintu cyagutse cyane nusobanukirwa ibisobanuro bya ibada bizagufasha kwirinda kuba wakorera ikindi kitari allahu suhanabuhatara nkibada bityo bigufashe kubaho ubuzima bwawe bwo bwose urinde uva hano ku isi utabandikanyije allahu suhanabuhatara ku bubasha bwe mbana nkibada nkibada bisobanura iki asura ibada ubusanzwe mu cyarabu ijambo nk'ibada bisobanura atararuru wa kwisuzugura ndetse no kwibombarika icyo ni cyo gisobanuro cy'ijambo nk'ibada mu rurimi rw'icyarabu wa fiyishariye ariko iyo bije mu mategeko y'ishariya iyo bije ku cya ibada dushingiye kuri korani ndetse na suna ibisobanuro birahinduka ra ta ari abamenyi rero bakaba barasobanuye ibada mu bisobanuro bitandukanye ariko wa ma na ariko ibyo bisobanuro byose nubwo bitandukanye byose mana yabyo

bimutitari ma amararaho bihi ara asinateri rusurihi biciye nako ushira mu bikorwa bya bindi allahu subhana taala yategetse biciye ku ndimi z'intumwa ze icyo ngicyo ni igisobanuro cya mbere igisobanuro cya mbere ni ukumvira allahu suhanabatara ushyira mu bikorwa amategeko allah yagutegetse biciye ku ndimi z'intumwa ze icyo ngicyo ni igisobanuro cya mbere uwaminya nta nanone iki ni cya ibada abandi bamenyi baravuze bati ma anaha أتي إبادة ويسوانورا التذلل لله سبحانه ويسوانورا كيسو زقورا كري الله سبحانه وتعالى وكيسو فهي غاية الذل لله تعالى مع غاية الحب نو غاية ذلي kuva kuvangiyemo kwisuzugura kwagiye hejuru kwisuzugura gukomeye cyane ma ya tuni habi ndetse ko kwisuzugura ukuvangiyemo urukundo ruhebuje icyo ni cyo gisobanuro cya mpibada wata arifu aljamiu laha huwa an alibada naho igisobanuro kiza gihuriza hamwe cyangwa se gikusanyiriza hamwe ibada zose hatavuyemo mun nimwe ni definisiyo cyangwa se n'igisobanuro cyazanywe na shekhu Ibn ibnu ta rahimahullah nk'uko yakizanye mu gitabo cye cyitwa l ubudiya ويلاو العبادة اسم الجامع نيزي ناريكو ساني لزهمني. لكل ما يحبه الله ويرضاه جابي الله سبحانه وتعالى أكون دا نتي أنيشي ميرا من الأقوال منفوغو والأعمال ndetse no mu bikorwa avahera ibikorwa bigaragarira amaso wari ndetse n'ibikorwa bitagaragarira amaso ari byo bikorwa by'umutima iki ngiki ni gisobanuro cyiza cya ibada gikusanyiriza hamwe ibada zose bitandukanye na biriya bisobanuro bibiri bya mbere zinnu ibada rero a ibada aibada wahiyar mun kasimatu na alalkalbi wal sani wal jawari zikaba wani jimun ibada zikurwa numutima na ibada zikurwa nururimi na ibada zikurwa ningingo. amaboko amaguru n'ibindi bigiye bitandukanye urugero wafata hawufe wararajyawu ntugutinya ugutinya kurimo kwisuzugura gutinya kurimo kwemera yuko uwo nguwo utinya nicyo utinya ashobora kuba yakugezaho ikibi

ndetse no gutinya ibihano bya allahusu hanawata no kwiringira impuwe za allahusu hanawata izo ngizo ni ayibadatonikaribiyaton izo ngizo ni ayibad z'umutima mvuze ubwoba mvuze kugira ibyiringiro mvuze gukunda mvuze kutawukura kwiringira mvuze kwiringira impuwe za allahusu hanawata no gutinya ibihano bye izingizi nizinwe muri cibada z'umutima n'izini nyinshi tutavuzahanga watasbihu naho gusingiza allahu subhanahu wa ta'ala uvuga subhanallah watahlilu no gusingiza allahu subhanahu wata'ala uvuga la ilaha allah watakbiru no gusingiza allah uvuga allahu akbar walhamdu nugu sin Allah allah alhamdulillah wasu bil lisanin wal qalbi gu gushimira Allah subhanahu wa ta'ala a ururimi ndetse no kumutima no na kumutima ibi byose na lisaniyatun yi ga kuma mutu ma. ilibiyo sai ibadatun lisanin ya tun ibada zose. zo zihuriye ko zikorwa n'umutima ndetse zikanakorwa n'ururimi ba bandi bazikora bazikoresha umutima adukari ndetse bakanazikoresha n'ururimi rwabo aba ngaba bafite ibihembo biri hejuru ibihembo bihanitse bivuze ngo ni ba bandi bavuga ibyo bari kumva ibyo basobanukiwe aba ba bandi bakora zino ibaga bakoresheje ururimi rwabo gusa aba ngaba urwego rwabo ruri hasi kubera ko zino ibara kugira ngo zigire ibihembo bihambaye ni mpaka zikorwe n'umutima kabone nubwo ari ibara zikorwa n'ururimi ariko ni mpaka zikorwa n'umutima kugira ngo ubone ibihembo biri hejuru ndetse n'urwego ruri hejuru wasoratu naho nkacibada nkiswala wazakatu ndetse nowutanga amaturo wlhajju nomutambagira mutakatifu waljihadu no kugwana mu nzira ya allahu subhanah wata'ala cibadatun badaniyatun qalbiyatun izi ngizi nazo nicibada zijikugwa n'umubiri nanone zikanakugwa n'umutima nabyo ibada z'umubiri iyo hatarimo umutima iyo umutima utabifitemo uruhare zino ibada ziba imfabusa cyangwa se zikagira ibihembo bikeya rero aha ngaha turabona yuko ibada zikomeye ari ibada z'umutima ibada z'umutima nizo zihetse ibada z'umubiri ndetse zikanahekana n'ibada z'ururimi kubera yuko ni zituma zino nka ibara zigira agaciro n'ibihembo bihambaye imbere ya aroze wa batara urugero nk'umuntu wa sari ariko we yibereye muri siporo tu arasoma isura ntazibyo ari gusoma ibyo byo we ururimi ruravuga gusa arakora muvuma aragenda amanuka azamuka uyu nguyu ibihembo bye ni bikeya ugereranyije na wa wundi uri mu saro atuje icyo asoma cyose arakivana ku mutima umutima urimo urakora uyu nguyu ibihembo ibyo biri hejuru birahanitse urugero nka zaka umuntu natanga umutima we ntibugiremo uruhare iya nk'imbaga ntabwo izakirwa yanini ntatagira ihilasiniya niya ni igikorwa cy'umutima ntikibura igikorwa cy'inagokizakirwa rero turabona yuko

قال <سؤالي> وَهِيَ كَثِيرَةٌ وَالْعِبَادَةُ هِيَ الَّتِي خَلَقَ اللَّهُ الْخَلْقَ من أجلها من يُقِيزه يعني عبادة عبادة الله سبحانه وتعالى كما قال تعالى موكو الله سبحانه وتعالى أبي فكجرتي وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون ما أريد منهم من رزق وما أريد أن يطعمون إن الله هو الرزاق ذو القوة المتين وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون ناجين رمي أما جيني نبانو alhalqu kuremabisobanura ibtidau shaiun ni uguhanga ikintu kitari gihari ndetse kidafite n'urugero ugisa nkacyo ndetse ukagihanga hano gikopeye rero allahu subhanahu wata'ala yahanze abantu n'amajini irariya abudu na iyi irariyowa kugira ngo bamuharire ibada iki ni cyo cyatumye wa ta'ala arema abantu n'amajyene ndetse akanabaremera n'ibirere byose akabaremera izuba akabaremera inyenyeri akabaremera inyanja ibiti imisozi byose byose allaha yabiremye kugira ngo bane abantu bamukurire ibada ما أريد منهم من رزق ما زي الله سبحانه وتعالى أي تبقى لتي الله أبتشنها مفنقرو نهوكو أبامي بيسي وچنه لها أمفنقرو كباجبا أبو وچنه كبا لكو بوافاش وبكوري بكوكرو الله وما أريد أن يطعمون. ndetse Allah ni agake ko umuntu agaburira inararaha ubu wararazako ahubwo ubu arra wa supanabata ara waba utegetse kubasenga niwe utanga amafunguro iyo wivuze amafunguro ntabwo harinjiramo ibyo kurya gusa oya ya risike ni ijambo rusange igihe ibintu byose harinjiramo ibyo kurya harinjiramo

yabaremye hano kuri iyi si ngo abazane kuri iyi si kugira ngo mushake amafunguro amafunguro yamaze kukubwira yuko azayaguha yari yakuremeye yari yakuremeye kugira ngo ukore ibada ariko igitangaje ni ukuntu umuntu wagera hano kuri iyi si akiyigushakisha amafunguro amanywa nijoro ataruhuka ari bize ntashaka no guca agahanga hasi ntashaka gukora ibada arawuse hano batanga yamuremeye rero قال فضيلة الشيخ الأعلام الدكتور صالح فوزان حفظه الله الشيخ يقوم بذجرتي فأخبر سبحانه أن الحكمة من خلق الجن والإنس الله سبحانه وتعالى مرئي آيات الكتب أي يجب حكمة ووجينج اتشيرا جم مكرم مجين نبانو هي قيامهم بعبادة الله nugu hagarika ibada nugu ku Allah subhanahu subhana ta'ala ibada wenyine wallahu aniyun an ibadatihim ɗitse nu kumukurira ibada na Allah subhanahu subhana taala a fiticce bacci na yau kyau sai na haracin a cinga

أقول كونوا بچنيء إبراهيم الله سبحانه وتعالى بلا چنيء ناتشون نتجمع بجماريع، فيجب بدونه على وفق شريعته. هنا بيرمع، بيت بيت جسكم مسيع، بيجندني نمت جيكو ي، بيجندني نمت جيكو يا من يؤمن قرآني، ندسي نومي جنزو، ينوع محمد صلى الله عليه وسلم. faman aba an yacbuda llaha rero wawundi uzanga gusenga allahu ta'ala wataala nokumuhayayo tuvuze gusenga uywitamva tauhidi ko gusenga ebiswanura tauhidi mu quran aha hose umva gusenga ni tauhidi faman aba an yacbuda llaha rero wawundi uzanga guharira allahu wa ta'ala ibada fahuwa mustakbirun fahuwa mustakbirun uyu nguuyu azaba ari umunu wa kiburi azaba ari wibona waman abadahu wa abada maahu na naho wawundi uzasenga allahu subhanahu wa ta'ala yarangiza agasenga ibindi bitari allahu wa ta'ala fahuwa mushrikun wo ngunu mubangikanyamana waman abadahu wahdahu bereyi rimashara naho wa wundi uzasenga abawusobanabatanga wenyine ariko akamusenga bidashingiye ku byo aba yamanuye muri korani no mu migenzo y'imwe y'imana muhammadisoni aho ari waserama we akamusenga uko abyumva agakora ibada uko abyumva adakubitse ijisho muri korani no muri sonat fahuwa mu butadironi ويجو يو ازاى وروم ومنا بهيم بانو ازاى وعلي ومنا ومن عبده وحده بما شرع فهو مُؤْمِنُ مُوَحِّدُ مو هدو وندي الله سبحانه وتعالى ويني اجا هيا ابادى زو فهو مؤمن مينون ندتي

فهي عبادة كثيرة لها انواع كثيرة وعبادة فهي تشمل كل انواع الطاعة الظاهرة على اللسان والجوارح عبادة وعبادة عباده. buri bwoko bwose bwo kumvira allahu suhanabata yaba ubugaragara ibigaragara byaba ari ibyakozwe n'indimi ndetse na bya bindi byakozwe n'ingingo wasoha dira ati ndetse na bya bindi bikomoka ku mutima kazikiri gusinyuza allahu suhanabata والتسبيح وكفر سبحان الله والتحليل كفر لا إله إلا الله وتلاوة القرآن وكفر سبحان والصلاة نسوالا والزكاة وتنقى زكاة والصوم والصيبة والحج نوكرا ومتمج والجهاد وكفر الله سبحانه وتعالى والأمر بالمعروف والنهي عن المركر قتل gutegeki ibyiza ndetse no kubuza ibibi wali ila al aqarib kugerira neza abantu ba hafi mu muryango wawe waliyatama wal miskin gufasha abatisho bea babakene wa binisabili nabo abandi bagize ibibazo kurugenda amafaranga yabashiriyeho

تصرف تصرفات المؤمن تيرو عبادة حرين جرمو وريتشينو جوسي شانغو سيبري جوسي إذا نها بها إجي هي ويمعي أبي إذا نها بها القربة awumaye nk'intu anayihaha muri ibada haringiramo ibikorwa byose by'ubuzima busanzwe bw'umwemeramana igihe azabikora agamije kwiyegereza Allah ari aho hantu hatandara cyangwa se akabikora agamije kugira ngo aze gutunganya ibada aze gukora ibada hatandatu mpaka niba rusange cyangwa se ibikorwa bisanzwe abantu basanzwe bakora buri munsi urugero nko kurya iraka sa da bi ha umugaragona niya cyangwa se afite umugambi mu gukora icyo kintu atakawiya anatoha ati kugira ngo aze kubasha gukora ibada aze kubasha gushyira mu bikorwa cya kindi abawusubi hano batari bamutegetse iki gihe nabyo biva nka ibada urugero kaninawumi nko kuryama akaryama hakiri kare kugira ngo aje kubasha gusarisa ubwuhe ku gihe ngo kuryama kwe araguhembirwa nka ibada wa lakiri wa nko kurya igihe avuga ati rekanjye kugira ngo nugire ingufu z'umubiri nze kubaza gukora igihagararo cy'ijoro nze kubasha gukora iswara icyo gihe arabihemberwa wari bayiho ni igihe azacuruza afite n'iya y'ugushaka risiki ya harari afite n'iya y'ukubona amafaranga kugira ngo agaburire abantu biwe ibyo byose ni ya wa nikaha nko gukorana ibyo byose ni ibada agamije kwirinda no gucunga idini ye n'ibindi byinshi byinshi bitandukanye tutavuga ngo ngo turangize ibi byose bihinduka ibada iyo uyu muntu abikoze agamije kwiyegereza Allah supanu wa taara cyangwa se cyangwa se nanone abikoze agamije kugira ngo ashire mu bikorwa bya bindi alah yamutegetse kabae n'ubwo ari inyungue nkawe kugiti gitike ariko abikorwanyeiyo niya biba ibada nabyo rero byumve neza yuko fa inna hadhihi aladati maa niyati saliha tasilu ibadatin yuthabu alayha ibino bikorwa bisanzwe jay... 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 by'ubuzima bwa buri munsi iyo umuntu abikoranye n'iya nziza bihinduka ibada ndetse akanabihemberwa rero ntabwo ibada walaisat iliibadatu kasiratan ala shaair almarufa ntabwo ibada zizingiye kuri byaha bimenyetso by'idini bizwi نهسوا لا زكاة حجي صوم نهاو إبادة زيزيني يهونغا هو قصة موكو تجون جيران جي غاونغا هو بجاسو بانو تي لكا دوكو ميزي نفاسو ليا قطانو تيانو سي إيشي شي قطانو قضى المؤلف حفظه الله ومغان دي سي الله أمرين دكو مهجرة تي الفاسو للخامس إيشي شي قطانو في بيانو مفاهم khatiatin fi tahdidi liibada muri kino gice cya gatanu tugiye gusobanuramo imyumvire y'amakosa mu gushiraho cyangwa se mu gukora ibada ndese bigendanye no gukora ibada burengera imipaka allahu wa subhana wata'ala yashyizeho iyo ibada tujye gusobanurirwa nihehe dukomora ibada ibada iyitwa ibada ryari kino kino kikaba kikabiri ngenzi cyane ko umuislamu agomba kugisobanukirwa Icyambere na mbere ibada توزيڤو العبادة توقيفية، إيكامبل من يوكو عبادة، إلى توقيفي، توقيفية بسوانو لكي بمعنى بفوزينڤو أنه لا يشرع شيء منها إلا بدليل من الكتاب والسنة. bivuze ngo ntibyemewe gukora ibada iyo ariyo yose ni ikizira gukora ibada iyo ariyo yose keretse ufite dalili kuva mu gitabo kuva muri kuru ruhande no mu migenzo y'uruhu wa mwiyimana wahamari sonarwa ntiwasabirama kangasubiremo gukora ibada ni haramu ni ikizira mpaka ubonye dalili. ikubwiye ati kure iyi ibada ndetse na daliri ikwereka uko bakora iyo ibada n'ibintu bibiri ikwereka uko iyo ibada ni uko bakora iyo ibada ibyo ntibibura ntabwo bimwe mu iyo ibada uwamara mwishiramu rero uwo wundi uzakora iyo ibada atakuye muri sonali no muri korani fahuba bida atuni marudu dutuni azaba akoze igihimbano igihimbano kizamugarukira iyo ibadaye nubwo yayakora bingana gute nubwo yagira efulanse gute ntabwo aza azayakira marudu dutuni ahubwo izamugarukira ntabwo aza yibonera ibihembo byayo wabundi uzakora ibadaye yihimiye uko bayikora cyangwa se ayikoze akurikije uburyo bwahimbwe n'abantu budafite nk'amoko muri korani na sunnaho we agakorera ibada ndatanga urugero ba bandi bakora adikari z'ahantu hamwe adikari gusinzeza allahu suhu ruhandabatabiri muri sunnahabiri muri korani ishariya irabidutegetse ariko babikora mu buryo ishariya itatwigishije gukorera kwicara ahantu hamwe nk'abadamu cyangwa se n'abagabo gusa ati subhanara subhanara hamwe na hamwe na hamwe na kiragikorwa n'igihimbano kuko ntabwo imwe y'imana muhammadisirandaho wawe selama ndetse na babi ntago ari ukuriya babikoze nk'uko allahu muri korani yadutegetse ngo dusari hanyuma imwe y'imana muhammadisorara wa salama akatwigisha ukuntu dusari ni nako kuri adukari bimeze nimba allamuri korani yari tubye ngo tumusingize inyuma y'imana muhammadisorara wa salama akatwereka uko tugomba kumusingiza rero uzazana uburyo bwe bundi bushyashya ubu ngubu azabate igihimbano iyo ribada ye ntabwo izakirwa ngo nugira unarinanze azabakoze igihimbano date kizamugarukira fahuwa bidatun marduda kiihimbano kizamugarukira garukira dariri dariiri kama kala nabiyi sal اla lah wasallama mu kuyinayimaaa wa muhammadi sal ah wasallam yazama magambira ati man amila amalan laysa alayhi amruna fahuwa raddun wa wundi uzakora igikorwa Tutigeze tumutegeka. Tutigeze tumutegeka atavanye muri sunanze fahuwar dun ay mardudun, alayhi amaluhu iki iji kogace ci zamu garu cira a la yaqbalu minhu Allah hu allana ga za Bal, muna ya asamu arihi ahubwo uyu nguyu azanikirwa icyaha re ari na kubera iki kubera azanikirwa icyaha re ari hu ma asu yiyatun warayisataha kubera yuko kuguhimba kwe ni icyaha gikomeye ntago ari ukumvira aza ari ibada kuko uyu yahimbye uko bakora igikorwa cyangwa se yahimbye igikorwa nyirizina ndetse n'icyaha gikomeye cyane guhimba mu ndini ntabwo ari ikintu cyoroshye nicyaha gikomeye cyane niyo mpamvu wa imamu bavuze amagambo akomeye cyane kuguhimbira ibada urugero nka imamu mpande ikiyavuze amagambo akomeye cyane nk'uko umunyeshuri we witwa imamu iboni magishu nabivuga ko wari imamu iboni magishu niyarahemahurahuri imamu iboni magishu ni numunyeshuri wa imamu mpande kiravuze ati saminitumali kaniniyakuru Ati, tunan bishijin imam maliki afirka Faman bitada da fil islamu bid'atan Yaraaha hasana wa undi uza himi mu islam. Uzazana dini hasana wai aka wane karci yi bava a tabanu ba zakari da katwaitu hamwe. azikoze. we arabona ko ari byiza imama mari karavuga ati uzaza ni gihimira ngo kingi cyakabona ko ari cyiza faqad za ama anna rasulullah sallallahu alaihi wasallama khana risala uyu nguyu azabavuze yuko inwa y'imana muhamadi sallallahu alaihi wasallama yahishe ubutumwa kubera iki azabavuze ibingibi li anna allah subhanahu wa ta'ala yaqulu kubera yuko allahu suhanatana yamaze kutubwira yuko ari yawuma akamanutura kumudi na kumwe atuye munsi nabuzurije idini yanyu yari idini yaruzuye allahe yarisendereje nta kintu kiburamo na kimwe ntabwo wemerewe guhimba ni gukurikira uko babikora ndetse n'ibyo bagutegetse impamare itakomeza agira ati faman lam yakun yawma dina kitari dini kururia munsi aya imanuka aya kuzza idin imanuka kitari dini kururia munsi kitari dini kujye cha basohaba no kujye kintu na imanana muhammed sallallahu alaihi wasallama lam yakun yawm lam yakun yawma dini ntabwo gushobora kuba idin uyu munsi rero guhimba mu dini ntaga kintu choroge ni cyaje cyane ndetse kurusha أن ha bikomeye nkuko ثم أن المنهج السلف أن مج... أن المنهج السليم في الآداء العبادات المشروعة هو الامتدال بين التسهل وتكسل وبين تشدد والعلو hanyuma umurongo muzima wo gukoraho ibada twategetswe uburyo ta jisque ibada umurongo muzima allah ya du gukora ibada na murongo alintidalu alinti tasahuli wattakasuli wattakasuli nukuba hagati no hagati hagati yo kutagira ubunebwe ndetse n'ubuzembe no kuzindara ni hagati yo kutagira ubunebwe n'ubuzembe wabaye na tashadudi ndetse no hagati yo kutagira tashididi ni hagati yo kutagira ubunebwe n'ubuzembe na hagati yo kutagira shatashidiri gukomeza ibintu cyane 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 warunguru ndetse no kurengera imipaka ni hagati y'ibyo bintu byombi ni hagati yo kutagira ubunebwe no hagati yo kutashyiramo umukazu no kurengera imipaka hagati yo kutagira ubunebwe no kurengera imipaka ngo ujye hasi ibada ntuzikore

ati hagarara nk'uko wategetswe nk'uko wategetswe ndetse n'abagukurikiye waratatugabo uramenye ntuzarengere imipaka ntuzarengere imipaka muri ibada ngo ukore ibyo utategetswe ahubwo fasita kama umirita hagarara hamwe فهذه الآيات الكريمة فيها رسم لخطوة المنهج السليم في الفعل العبادات إي آية نهاغتفو إيرم أمرونغو ديتنا بلاني نوبوريو tugomba gukoramo ibada ubwo buryo niubuhe wa halika bilistikamati fi filiha ala tariki lmugtadili ubwo buryo nta bundi ni Nubu ibikorwa bategetswe ukiye mu nzira iri hagati no hagati cyangwa se ugakora ibyo bategetswe hagati no hagati niurengera imipaka

watandatu ndetse no kugira atakididi gushyiramo ingufu cyane mu kintu cyane cyane ukarenza igipimo ndetse no kwinjirira ikintu cyane ukakinjiramo cyane umupaka ngo ukarengera igipimo ukarengera imbago wa huwa ruru uko niko kurengera nyine imbago nyine mu kinyarwanda nako niko ntibivuga ni ukurengera imipaka

حجم بك هذا ييجي لنا محمد صلى الله عليه وسلم نما محمد صلى الله عليه وسلم بارا تقول أعمالهم أعماله باروزي أفوان أرغبته بأن ثلاثة من أصحابه abagwa batatu baje kubaza ibikobyo n'umwe y'Imana Muhammad sallallahu alaihi wa sallama taqallu a'malahu hanyima nyima yuko bababwiye ibikobyo n'umwe y'Imana Muhammad sallallahu alaihi wa sallama boba kabona yuko ari ibiceya tinwe y'Imana sallama akora gutya asari bihagararo rakazingana gutya hanyima karyama akora gutya hanyima karuhuka akora gutya bana basuhaba babonye yuko ibikorwa bigenwa n'abahamari sonarwa n'abasarama ari bikeya kandi yari ababariwe ibyaha byose hanyuma aba basohaba bavuga bati nimba arasura uru sonarwa n'abasarama uwabariwe ibyaha bye byose ndetse n'ibyo azakora akora ibikorwa bingana gutya twebwe twari dukwiye kurenzaho kuko twebwe ntabwo twababariwe

أنا أصلي ولا أرقد أتنجيوين ذا ساري إبيانا الربجيجو سنزار جاما وقال ثالث هانيما وقتتو رفقتي أنا لا أتزوج النساء تنجيوين هاون ذا رونغرا هاون ذا رونغرا هاون ذا abanga bakumva yuko nimwe imana Muhammad sallallahu akora bira bikorwa bafashe initiative yo gukora cyane kurenzaho bafata izino ngamba nyuma yo kurimwe imana Muhammad sallallahu alaihi wasallam rero yumvishije inkuru zabo yumvishije ibyo bavuze qala sallallahu alaihi wasallama inuma imana Muhammad sallallahu alaihi wasallam yabwiye agira ati lakin usumu wa uftiru tinjewe ndasiba ntarangiza undi munsi nkarya ndasiba iminsi runaka iyindi minsi nkarya nkaruhuka wa guhwajya unisa kandi ngewe mfite abagore ndetse imbonanana nabo famanura ibanga anisoni natifarayisa minni rero uwa wundi uzava ku migenzo yanjye uzava ku mikorere yanjye fa laisa mini ntaga ari muri twebwe mutafakun alaihi iyi hadithi bayihuriyeho aba imamu bombi bukhari ndetse na muslim rero iyi hadithi rerekana yuko inwa y'imana muhammadi salallahu alaihi wasallama yanze ikintu cyo kurengera imipaka ndetse yerekana yuko waba undi uzarengera imipaka muri ibada yuko azaba aciye kubiri na sonaze ndetse ibikorwa by'iri ntabwo bizakirwa mu gusoza rero wahona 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 hari abantu muri kino gihe fi atani minanasi hari ubutsiko bubiri cyangwa se ubukundi bubiri mu bantu ara tora على طرفي نقيد في الأمر العبادة وارنجري كبينو بجنين عبادة وارنجري الفئة, الفئة الأولى أغتكو كامبري نوى باندي فترة في المفهوم العبادة بواسوانو جيو عبادة cyangwa se bafashe ibara bayisobanura bayifungira muri bya bintu muri bya bintu bizwi nk'ibimenyetso by'idini hanyuma ubundi bwoko bwa ibada bwose barabwirengagiza bavuga ko ibara ari ugusari ari izaka ari ugufunga ari bya bikorwa gusa bibera mu munsi giti hanyuma barangije ibindi e bikorwa byose bya ibada barabyirengagiza reyo mpavugwire umuntu ati kirikugukoze ati iyo mvuga uvuze nibibandikanya amana uvuze imvuga ya kufuru uvuze imvuga ya shirik norese ndamusenze norese ngenda mubamiye nore ngenda ngunamiye hagaze nini ndi kumuha ibintu nge nk'ibyo kuriya kumva yuko ibada izingiye mu mushoho aragusa rero aba ngaba bakoze amakosa aba ngaba aba bavuze yuko ni ibada izingiye hariya worufi ati utaniya naho abandi bantu agatsiko ka kabiri bo bagize tashididi bagize ki bita tashididi

barangije babigira wagibu babigira itegeko ndetse bafata najya bikubwa umuntu afitemo amahitamo barangije bo babiciriraho umuyoboro wabo babigira itegeko babigira ihame uwunyuranye nayo n'uwo murongo wabo washyize bashyizeho bakakora iki bakamwita umuyobe ndetse andi mazina atandukanye ndetse hakabaho n'abandi bantu inzira zabo hanyuma izo nzira zabo bakazagira ihame urugero nk’abataburire agatsiko kashinzwe n'uwo bita muhammad iriyasi arikandara nawe mu myaka ya mirongo irindwi gutyo ni ko aka gatsiko kashinzwe babashyiriraho umurongo wo gusohoka si ku siku arubayine umwaka wose gusohoka ubuzima bwose n'ubu bantu bakumva yuko nk'uwabundi yuko imana ni ijejjega yuko ibikorwa bye bifite ikibazo ibingibi ni ukurengera gukurengera imbago n'amategeko aduhuze ubu hantu batu arajya n'umwe badukiriyeho rero abangaba barengereye ni ba bandi bafashe ibintu biri sunna bakabigira wajibu ahanga hana gutuvuze ubwanwa ndetse no kugabanya imyambaro uko ibingi ni wajibu abantu benshi yo bazi ukari sunna rero kuvuga kuvuga ibingi harabe tabi bakubita amaso kuri iki kintu ngo abantu babandi bafata ubwanwa bakabyabana ko ari wajibu ubwanwa ubwanwa nitegeko ndetse n'imyambaro itarenze akabumba ngo nabi ni itegeko kuri daliri zirimo imana muhammari kuri hadirini muhamari isura abarwayi basura abarwayi nyinshi zigiye zitandukanye ibyo tuvuga nk'ahangaha urugero nk'umuntu ushobora gufata wenda igikorwa cyo gusura abarwayi akakigira itegeko cyangwa se igikorwa cy'isodaka iri handi yaza aka isoda aka zaka akegira itegeko n'ibindi bikorwa byinshi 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 bikunzwe abantu barobana nabyo bashaka hanyuma bakabigira itegeko bakabugira ngo ku bantu kandi mu byo ibyo bintu ari ibikorwa bikunzwe bitageze ku rwego rwo ku bitegeko rero abangaba nabo barengereye muri kino kintu cya ibada rero waheru hadiye hadiye umuhamadi wa salamu umuyoboro mwiza ni umuyoboro w'imana na muhammadis wa salamu aho yagarukiye natwe niho tugomba kugarukira icyo yaretse natwe nicyo tugomba kureka n'icyo yakoze natwe nicyo tugomba gukora ndetse n'ibibi mu bintu ikintu kibi kurezi ibindi bibi byose